imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, n'ubu biracyakomeza kugaruka ku bintu biri kubera muri showbiz y'uyu munsi. Showbiz nyarwanda iri kugenda isenyuka bitewe n'ibintu biri kugenda mu by'ukuri biba. Ngira ngo murabyibuka donc inkundura yago kuri ubu ngubu arimo. Ngo yo gushyira hanze ngo abantu, ngo yo gushyira hanze ngo agare ngo agatsiko, ngo k'abantu ngo bashatse ngo kumwica, ngo imyaka ine yose ngo yarahohotewe, ngo niyo mpamvu ngo nawe ngo agomba kwirwanaho. Ibyo bintu muri kugenda mubibona ku mbuga nkoranyambaga, nta ruhande na ruce yanegamiyeho, ariko ndanenga abantu baba big energy. Nukuri ndabanenga ku rwego rwo hejuru. Ntabwo ibintu nk'ibi nibukunda yago, burya umuntu ukunda uramucyaha. Nibukunda umuntu ntabwo yakazanye ibintu by'ubugoryi ngo nawe umushyigikire, ngo nuko umukunda. Umuntu ukunda iyo ari mu nzira mbi uramucya ukavuga ngo nyura muri iyi ngiyi, cyangwa se mukanavuga ngo mu by'ukuri turagukunda, ariko yago turi kugenda turi kubona uri kurengera bitewe n'ibintu uri gukora. Mumaze iminsi mubibona ku mbuga nkoranyambaga, n'ubu biracyahererekanwa ku mbuga nkoranyambaga. Hari n'abantu benshi baje batise urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rurasinziriye, ni ukubera iki yago? Yago akora ibintu nk'ibi ngibi mu by'ukuri donc nakurikiranwe, ugasanga nyine abantu ne habe na gitoya umuntu agakomeza kwidoga ku mbuga nkoranyambaga avuga byinshi bijya bitandukanye bigize ibyaha, mu by'ukuri urwego rugakomeza guceceka. Ibintu bibaye amakuru agiye hanze ubu ngubu mw'abantu mwe, niyo nje kuza kuba nagutegurira. Umuntu bita Irene Murinda Habi ni umuntu wababajwe na yago ku rwego rwo hejuru. Yago yababaje Irene Murinda Habi ku rwego rwo hejuru, kandi Irene murabizi ukunda abayicecekeye. Irene mu myidagaduro yaramubabaje ku rwego rwo hejuru. Murabyibuka agitangira ibiganiro avuga ngo ntago ngo akina ngo nibimuga ngo nibintu nibiki nibiki, bivuye ku kuba ngo Vestine na Dorcas ngo yingo ngwirene muri ndahabi yaranze ko bajya gukorera ikiganiro kwa yago. Ari ibyo just ibyo ngibyo bigakurura amakimbirane, bigakurura intugunda, nyine akumva ko uwo muntu ari umwanzi we, akumva ko atamwifuriza ibyiza, dore ko ari cyo yagenderaga avuga murahangara mugafata abantu ngo ntibagomba gukorera ibiganiro iwanjye, ngo bagomba gukorera ahantu runaka, bataka agatsiko kangenzeho abantu arabatatura. Ngira ngo ibyo byose mwagiye mubibona ku mbuga nkoranyambaga, n'ukuntu yago yavuze ibi bintu ngo nta bimuga ngo nibiki nibiki, kandi murabizi uburyo urugendo rwa Irene rwo kugira ngo akaboko ke donc kabe kamugara, murabizi uburyo byabaje cyane, murabizi ibintu bakoreye mama we agiye kumukingiza. Mu by'ukuri Irene yagarutse kuri aya makuru arangije ararira. Noneho yago yabaye nk'umukora mu gisebe, asa nkaho akozamo urushinge, nyine nawe byumva ibintu story yavuze, arangije ararira. Hanyuma yago aratanye ha ngewe ibimuga ntabimuga, niba yarakoresheje ngo nabimuga ngo bimfiraho, ibintu nk'ibyo ngibyo murabyibuka. Murabyibuka se yago avuga ngo abagogwe ngo nibiki? Murabyibuka uburyo byakuruye uruntu runtu, niba yaravuze ngo si abanyarwanda? Murabyibuka abantu benshi baravuze koko uyu muntu uri kuvuga aya magambo gutya ku mbuga? Hari n'abavuze ngo afite mwene wabo muri RIB ku buryo adakurikiranwa. Ibi bintu murabyibuka byaravuze. Ubwo uko yavugaga Irene n'ubundi niko nabandi yagendaga bavuga ati wowe wowe murungi sabe, wowe wowe chita, wowe wowe kanaka DJ Brianne, akavuga ba jihad akagira gute? Ngira ngo haragatsi ko yavugaga ko kamurwanya ngo kashatse kumwica. Ngira ngo ashize iminsi mike akoze ikiganiro, yago akoze ikiganiro cyababaje abantu benshi ku rwego rwo hejuru, abantu batangira kwibaza yago uwo ari we. Murabyibuka amagambo yongeye kuvuga kuri Irene azanamo iby'ababyeyi be, avuga ngo se ngo yakoze ngo genocide yakorewe Abatutsi. Donc nyine showbiz ayizanamo ababyeyi, ayizanamo ibintu bitagakwiriye habe na gato ya turi abanyarwanda,
nyine azanamo ibintu bidakwiriye kuza muri show busy. Dukomba gutahiriza umugozi umwe kubera ko turi Abanyarwanda. Yago ajyaho aravuga ngo wowe murinda habi ngo nibarita ngo kwanga ngakwita nabi nguri murinda habi koko ngo songo ni inkora maraso ngo yakoze genocide ngo arakatirwa ngarafungwa ngigihano cye ngo arakirangiza ngo uragaru ngo donc arafungurwa none uramwihaka. Ayo magambo yarajya avuze abantu benshi babonye ibi bintu baravuga nukuri yagubanza afite ikibazo ibintu bimaze kurengera ariko ikintu cyambabaje nuko agatsiko reka nkita agatsiko ngo kaba biginage ngo abantu bakunda yago ibi bintu bakomeje kubishyigikira ngo ari kwirwanaho ngo yago ngo ari kwirwanaho ngo ari gukora ngo ibyo bishoboka byose umuntu yashatse kukwica imyaka ine yose yago mwigeze mwumva byibura yanatatse ngo hari umujura waje byibura kumwiba ngo hari umuntu byibura nyine ikintu nk'icyo ngicyo wigeze ucyumva nyine kuhera ntabwo nzi ukuntu abantu babatekereza just gutekereza kw'abanyima like abantu bashora mu bantu ntibashobora gukora ibiganiro iwanjye ntibashobora kugira gute byanga byakunda baranyanga bagira gute ni nabyo umuvugizi wa RIB yagarutseho ngo gutakira ku mbuga nkoranyambaga ugasanga umuntu ntatanze ikirego ibaza imyaka ine yose uzinga abantu bashaka kukwica ntujye kubibwira urwego habe n'urwego na rumwe habe n'urwego na rumwe ubwira mu rwego rwo kwishinganisha kugira ngo koko nibiba bazamenye ngo barakurikirana gute imyaka ine yose hari umuntu numvisha ari kuvuga se yago afite city yimurinda ku rwego afite ababonsa bamurinda bagendana nawe ku buryo bamushaka imyaka ine yose bashaka kumugirira nabi akaba yarabacitse nyine like mentality bro mumbabarire nta ruhande na rumwe ngenegamiyeho nta ruhande na rumwe negamiyeho ariko ikibi ndakivuga ikibi sindi umubige naji simfana ba Irene simfana abo basabe simfana bacita simfana iki just ndi mu myidagaduro iyo ikintu kigenze nabi ngomba kuza nkagitatura nkavuga ngo ibi bintu nta nagake yabikwiriye ibintu yago yakoze nta muntu numwe ugomba kubishyigikira nta muntu byakwitwa ngo ni umubig energy ugomba kuza kavuga ngo ibintu yago yavuze ibyo bintu by'amacakubiri ngo umuntu agomba kubishyigikira habe na gatoya arakoze cyane umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitsyeri aya magambo ayavuze agiye hanze iki kiganiro nagiteguraga arakoze cyane kuba ibintu abishyize hanze yego mwaramubonye mu minsi yashize avuga ngo arahunze ngo agatsiko ngo kashatse kumwica ngo byagenze gutya ABCD buri kimwe cyose ngo mpunze ngo agatsiko ngo Rwanda ngo ndarukunda ngo ndugira gute mwari muzi ko yago yagiye hanze ahunze urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ibyo bintu mwari mubizi agerayo akomeza kwitoga ngo ngiye muri Uganda ngo ngira ibyo bintu yabivuze yagezeyo yanashyize hanze amashusho ya jihad ari noneho mbabarira upima iyo mentalite umuntu uri gukurikiranwa n'urwego yarangiza agafata amashusho n'ubundi y'ubwambure bw'umuntu akayashyira ku mbuga nkoranyambaga abizi neza ko ari gukurikiranwa n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB mbabarira wumve iyo mentalite y'umuntu mane mujye mureka gushyigikira ibintu by'ubugoryi mujye mureka gushyigikira ibintu by'ubumara habe na gatonge nta sinshobora kuguhereza ukoze ibintu by'ubugoryi sinshobora hamwe niyo wagira ute sinshobora habe na gatoya inzego zirahari ufite ikibazo wakivuga abantu bariho barakugenda wabivuga ukavuga ABCD abantu bameze gutya na gutya nyamaze ndishinganisha ibi bintu mubikurikirane RIB bagakurikirana bakareba n'ibyo bintu bigize byaha abantu bakabafata utagize pressure yo mu mutwe na depression n'ibiki byose ngo wizanire n'ibibazo byawe mu mutwe uze n'ubugoryi bwawe uze kumbuga nkoranyambaga nurangiza uze kuvuga ubugoryi gutyo nabantu baze byitwa ko ari agatsiko bagushyigikire uriho uravuga ibi uburozi uriho urashyira mu bantu uburozi uriho urazana ibintu by'amacakubiri uriho urazana ibintu by'irondamo kuri urazana ibintu by'irondagacu uriho urazana ibintu by'ubugoryi hano ku Rwanda si cyo kintu kiturangaje imbere
icyo ki ni iterambere dushaka apana ubugoryi nk'ubu ngubwo kudusubiza aha kera. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB avuze buri kimwe kuri yago ni ikiganiro yakoze, yavuze buri kimwe, avuza ko yagopondat, yavuze ko yagopondat yahunze mu gihe yakurikiranwagaho ibyaha biremereye, ibyo mw'abantu mwe birarenze. Yago arubaza iminsi ahanganye na bamwe bakoresha imbuga nkoranyambaga aherutse gutangaza ko ahunze u Rwanda, asobanura ko yabitewe n'abashatse kumwica. Aho yagize ati "Rwanda nkunda ngunze na kwanga ahubwo mpunze agatsiko kabashatse kunyica mu myaka inishize nkataka ariko nta wanyumvise n'umwe." Kuri uyu wa gatatu Nzeri 2024 Dr. Murangira Bisieri yatangaje ko ubwo yago yahungaga RIB yari yaratangiye kumukurikirana w'ibyaha biremereye birimo kubiba amacakubiri n'ivangura. Murangira yagize ati "Yago yarahamagawe arabazwa yongera gushyira video hanze, video yarimo amagambo wumva arimo amacakubiri aganisha ku macakubiri n'ivangura. Arabazwa arakurikiranwa mu gihe cyagerera ibimenyetso byegeranwaga nibwo twatangiye kumva nawe aravuze ngo yarahuze." Mani babarira ubyumve, wumve ko ira video yayishyize hanze avuga ngo bayirene ngo ba jihadi ngo papa wawe ngo yakoze ngo genocide ngo yagize gute, ibyo bintu yabivuze RIB yaratangiye kumukurikirana abizi neza. Nababwiye abantu bavuga ngo umuntu ngo afite depression ngo afite ibibazo mugatangira mukata akabantu ngo ni ukuri, ibaze uri urakurikiranwa uragivuza amagambo nk'ayo ngayo, noneho ukaza uri kuvuga ngo impamvu ngo ndi kuvuga ibi ngibi ngerega ukitwikira akantu gasa nk'umutaka ngo nkunda igihugu ngo nge ugikunda gute, uri kuzana ibintu by'ivangura, uri kuza kubabaza Abanyarwanda mu by'ukuri ugikunda gute, ugikunda gute ngo mama ngo yaragikoreye ngo yarakibyariye ngo papa ngo igihugu ngo yarakibyariye ngo nanjye ngo ndagikorera ngo na ubwo n'uburyarya uriho urasohora uburozi bwo kuroga abantu. Hari abantu bagukunda n'ubundi bariho baragendera mu mujyo wawe hanyuma uza n'ubwo bugoryi bumeze gutyo, ngukunda ugikunda bwabwo kuri Nyangarwanda. Mw'abantu mwe birababaje cyane. Ngira ngo Dr. Murangira Bisieri yavuze ko yagize ati ahunze yari yaragikurikiranwa kuko abonye ko atangiye kubazwa ku bya biremereye nkabiriye byivangura, ati yahise agenda. Ati gusa ikigaragara nuko ahari ubona ko yagumye gukora ibindi biganiro nabyo ubona ko biganisha ku byaha. Nongere nkubwire ko nta hantu ushobora guhungira urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Yago yavuze kenshi ko arwanwa n'agatsiko k'abantu barimo bagenzi be bahuje umwuga. Dr. Murangira Bisieri yasobanuye ko uyu munyamakuru nawe afite akandi gatsiko yise Big Energy. Aka gatsiko kitwa Big Energy nababwiye nta hantu namwe negamiye. Aka gatsiko kitwa Big Energy ni agatsiko kamushyigike, yavuga buri kimwe nta nyine buri kimwe yavuga nyine buri kimwe cyose kigize icyaha, nta kuvuga ngo nta kumukebura ati mu by'ukuri nubwo ngufana yago ni ukuri rwosanga warengereye uriho uratumurongo. Abo bantu baramushyigikiye muri buri gikorwa cyose, muri jambo ryose avuga, ijambo ryose avuga baramushyigikiye bamuri inyuma buri kimwe cyose. Mw'abantu birababaje cyane. Umuvugizi wa RIB yibukije abantu nka Yago bakorera ibyaha hanze ko ukuboko k'ubutabera ntaho kutagera, abagira inama yo gukorera mu nzira nziza aho guhindura imbuga nkoranyambaga umuyoboro wo kubiba urwango ndetse n'amacakubiri. Nk'abantu mwe birababaje cyane. Yago ngayo nguko ibiri kumuvugwaho mu by'ukuri amaze kubabaza Abanyarwanda, amaze kubabaza Abanyarwanda mu by'ukuri abantu bavuga byagenze gute, ese ni depression, ese afite ibihe bibazo, urumva byageze mu rwego nyuma y'uko abantu benshi manatabaje bavuga bati mu by'ukuri dukeneye ko mu by'ukuri inzego ibintu zibyinjiramo zikareba ibyari byo, kuko twagize ngo n'ugutwika nira by'umuvugizi wari bavuga ati twagize ngo n'ugutwika tugiye kureba dusanga umurongo abantu bamaze kuburenga, dusanga yaga umurongo yarirutse bya bindi bavuga ngo umuntu ariruka akarenga iwabo kandi
aho arenze ugasanga arenze iwabo kure cyane ku buryo kugaruka bimugora urumva hantu yarageze uko ufata umuntu akamutatura ngo papa wawe ngo genocide ngo yakoze genocide karafungo ngagira gute ngo nyine birarenze mw'abantu mwe ngira ngo mumaze iminsi mwe nakubuga nkoranyambaga abantu benshi bariraga bavuga bati mu byukuri ibi bintu noneho bigeze ahantu habi Nshoreje ahangaha ndabakunda nitwa Shadu inzego nka RIB ziri gukora iperereza byanga byakunda bakoreye ibyaha muri ibi bintu bagomba kubiryozwa ndabakunda reka dukomeze tubane sinkuru